Oh shit! Oh shit! Nese shaka muba muri mu biki? Muba mukurikirana amasomo neza? Cyane, ese urabuze? Mumenye ko amashuri yegereje. Mugiye gusubira ku ishuri, mwabana mutazatsebya. Oya, Turi mugiye gusoza. Ese abo twabaye. Utazanye diporome se ko nta kintu Ntabwo wazubwira? ntabwo dushaka diporome. Kandi turi abasore mugeze muri iki kigero, mutangira kuzana ibintu by'iki byo kujya mu bakobwa n'iki n'iki, ukumva? Mujye mubyirinda, mutazamuhera mu matelefoni. Dore nabonye usigaye mufite n'amatelefoni nubaze. Turi ngaramukirame, nta telefone yasobanutse. Umva nyine, mujye musoma, nyine mujye musoma, mujye musoma neza. Ibi nibyo. Yeah! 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 Ni iki bapata? Ese papa si we watubwiraga ngo tujye twirinda abakobwa? Izina rya Yesu. Ngo nyine iribyara akopa arakabije. Nyina ntiyamwerureka n'ubu yabivuze na se buno ubona ukuntu dukunda abakobwa ngo nitwo byanaturutse he. Biri papa none Ni ibiki? batwigisha umuco. Ndaya baya. Dusoma, dusoma iki, dusoma iki?